ahubwo none si giye twahoze tubakwa twe bagishizemo imiyaga natwe bakadukora hereka niho bafite amafaranga ndikubivuga kuko kuri iki gihe akobwa nabo bafite amafaranga nanone kudukwa sinzi ko bizaduhira ariko bibahiriye bya ndahenge nahita nigendera aba ni bamwe mu basore bakorera mu bice bitandukanye byo mu mujyi wa Kigali bavuga ko bagomeje guhangayikishwa ngo n'abasaza bagomeje kubatwara abakobwa bakiri batoya aho bavuga ko kugira ngo bazabone uko bazaba ku rugo rwabo bizagorana kuko abakobwa bakiri bato batwawe n'aba basaza kandi aba basore naho bahera bavuga ko abakobwa bagakwiye kuzajya babakwa kuko aba bakobwa ari bo bafite amafaranga babahawe n'aba basaza basaza babatwaye abakobwa ariko umusaza w'iki gihe yakoze ikofi niwe ufite amafaranga kuri iki gihe twebwe rero basore tukishakisha ntabwo uzajya gutereta umukobwa muri mu kigero kimwe sibyo azajya gushaka nawe umuntu ufite amafaranga sibyo weho kora amafaranga ubanza ushakisha akazi ubona amafaranga umukobwa wawe uzamubona azizana hanyuma abasaza se bo abasaza nyine turenzaho nyine tugatuza abashiki bacu nyine nakundi nabona tukabarenga ubona se kugira ngo abasore b'iki gihe barongore bitazasaba imbaraga nyinshi bizasaba imbaraga nyinshi kuko bizaterwa n'ubwumvikane sibyo umuhungu niba atereta umukobwa akamubwira ati ngiye ntabwo uzantwara mu rugo utankoresheje ubukwe urumva ni ikibazo umuhungu nahita atera imibare akareba mu rugo ukuntu bimeze akavuga ati n'ubundi se umuntu ari kumvuna gutya reka mureke ashakishe wa muntu ufite amafaranga ntabwo ari shyashya kuko nabo ariko nanone urebye nabo ntabwo wabarenganya nabo ugiye mu gace ubarebye rwose ntiwabarenganya kuko twese barabona ukuntu tumeze sibyo twese turahuze nabyita no kuba duhuze sibyo ubwo rero arajya kurangara wa musore nawe yihugiye mu bindi nahise wa musaza arakora mu biro arataha kare amuganiriza abone umusaza afite akanya duhurire aha na runaka tuganire nta kibazo ubwo aho umukobwa atazemera ni hehe arahita amukomezanya wowe mwakundanaga wewe mwakundanaga murakomeza akakubwira ati turacyakundana ariko muze aravuga ati hariya muzazajya nkubitaya menshi azajya nkubitaya amavuta hanyuma sheri abone naryoshye meze neza n'umubaza ati se sheri ko mbona uri kwaka amafaranga uri kwaka ufite akazi ngo yango ni ibisanzwe ejo ni umubarana wa musaza ubimuganirijeho gato arakurusha kuraka kuki uri kunyinjira mu buzima nibyo byaba byiza iyi leta inadufashije abakobwa bajya badufasha rwose bakatwunganira akavuga ati rwose sheri mfite gutya na gutya sibyo nawe shaka gutya na gutya tugende tujye gutanga gutya cyangwa ntibyaba bibaye nko kubakwa se abahungu se ahubwo none si igihe twahoze tubakwa twe bagishyizemo imiyaga natwe bakadukora byaba byiza byadufasha hereka niho bafite amafaranga ndikubivuga kuko kuri iki gihe abakobwa nabo bafite amafaranga basaza wenda musaza ushaka no kumugirira impuhwe akaba atori na pare akira makeya rwose se njye nze najya kumutakira nandi umusore impamvu babatwara ni uko abasore b'ubu ngubu nta mafaranga bafite abasaza bakaba aribo bafite amafaranga akaba aribo rero batwara abagore b'abandi cyangwa se abana batoya b'abakobwa hanyuma ni nabyo bitera impungenge se yuko abasaza nako abasore gushaka ari ikibazo impamvu abasore badashaka nta mafaranga bafite n'ibibazo byinshi nyine bihari n'impamvu abasore badashaka hari umusore twaganiraga mu kanya arambwira ati kereka bagiye badukwa ufite amafaranga nyine agakundi ufite amafaranga agakundi nyine nka gute nk'umukobwa nk'umukobwa ufite amafaranga cyangwa se iwabo bafite amafaranga bagaha umusore amafaranga agakora bakiteza imbere ubwo ntiyaba bimeze nko kumukwa ntabwo ari ukumukwa nyine wenda barakundanye gutyo ariko biba na ngombwa bakabakwa nta kibazo oya kubakwaho bubahana bagira gute badasuzugura nta wundi nta kibazo kirimo abasaza mpamvu baba bute ni uko baba babona babandi bafite bashaje bakajya ku batoya nyine ari naho nyine ibyo byose bibera byo kubura byose bibera nyine murakoze cyane biragoye bisaba amafaranga nta mafaranga tw'abasore ntayo dufite ngo abasaza nibo baba bayifitiye
Eh, abasaza nibo basiga afite imodoka nziza. Bona bintu bimeze neza. Saza arakubwira ati twikomereze. Cyangwa wa yagusana n'uwo mukobwa akakurya agapapa. Bikabere kuko we abafite ibyamu. Cyamu. Nibyo twaganiraga n'uyu musore. Bona hatazagira igihe se abakobwa ahubwo bakaba nibo bakwa abasore kubera ko abasore bo basigaye nta mafaranga bafite nayo bafite bakodesha amazu. Ya nanone kudukwa. Sinzi ko bizaduhira. Ariko bibahiriye bya nje nahita nigendera ntabyemeye nanye nahita mbyemera umukobwa ubaje akavuga ati ngenda gukoye wahita ugenda vuba vuba kubera ko abafite ubushobozi Bamwe mu bakobwa kandi nabo twaganiriye nabo ibi ngibi babitera utwatsi bavuga ko ngibi atari byo ngo ahubwo abasore aribo bananiranye ngo nta rukundo bakigira impamvu abasore b'iki gihe bagira urwitwazo ko abakobwa batwawe n'abasaza urebye neza nuko nabo nta gahunda baba bafite umukobwa w'uyu munsi arifuza umuhungu arifuza umusore batekerereza hamwe bakubaka ejo habo hazaza niyo mpamvu rero abasore barekera kuvuga ko abakobwa nyine nta batwawe n'abasaza no namwe mugire gahunda hanyuma n'abakobwa nabo bazagira gahunda mugendere mu murongo impamvu ubwo babikora nuko nta namwe nta gahunda muba mufite ariko kumuko ariko afite n'ubushobozi kubera ko bakundanye n'umuhungu adafite ubushobozi ayo mafaranga ahubwo twareba ikindi tuyakoresha ariko atarwanguru nuko n'ubwumvikane ntago ubundi umugabo wakowe icyo gihe nawe aba yabaye umugore ahubwo kubwumvikane byaba byiza hanyuma se umusore bwaru umugasore bavugaga bati nkanje n'urugero n'undi musore mugenzi wanjye ati ubu ntabwo wapfa kubona umuntu utereta ati baba bitwariwe n'abasaza bakuze kuko aribo bafite amafaranga bo wabivuga hirya nabyo mu mpande zombi ari abasore bamwe mu babyeyi bakuze bagize amahirwe yo kubaka ingo zabo bakanabyara bo ibi ngibi babyamaganira kure bavuga ko nta musore wagakwiriye gukobwa ngo kuko bigenze gutyo umugabo niwe wahita ahinduka umugore ngo kandi ibyo ngibyo umuco wacu ntago byemera ugende umupapa ubona ndakuze ibyo bintu abasore b'ikigiye bavuga koko nibyo nk'iyo urebye hanze ahangaha ubona abakobwa b'iyi minsi abenshi ubona bareba ku butunzi pe ku buryo hari n'igihe utembera nk'ahantu cyangwa hatwe dutwara abagenzi kuri moto nk'umuntu mukaganira mu buzima busanzwe akakubwira ati umugore yarancitse wamubaza uti kubera iki yagucitse akakubwira ati rero njyewe ni ikibazo nari nifitiye cy'agakrize noneho haza nk'umugabo runaka ufite imbaraga ati umugore arane cyangwa se wenda nk'umugore yabona haje nk'akrize mu rugo gutyo ukabona ari kureba nabi nk'uwo musore uba uri gushakisha ahigaba ushakisha urabona umuntu yagishakisha ubuzima akiri mutoya akenshi umuntu aba atarafatisha ngo abone imibereho ihagije abakobwa b'iki gihe rero mba mbona badashoboye no kwihangana nuko ngo kugira ngo noneho mwe kwihangana ibibazo biba mu rugo urabivuga hiki ibyo ngibyo ntago umusore bamukwa dukwa abakobwa ntago dukwa abasore urumva byaba byishe iki umusore bavuga ati njyewe bankoye hari ikibazo hari ikintu umva byaba byishe njye rero uko mbyumva ntabwo umusore bamukwa kuko kumukwa ayababaye inganzwa habaye inganzwa ahubwo ishema ry'umugabo riri kuko mbese kuba inkingi y'urugo ntabwo yaba inkingi y'urugo kandi umugore ariwe wamukoye ubwo umugore niwe waba ubaye umugabo mu cyimbo cy'uko yakabaye umugore yababaye umugore kandi yakabaye umugabo ubwo rero numva abasore bagakwiye kuguma bagapfa kigabo bakareka gushaka kugira ngo nimba ubuzima bwanze bashakishe inzira zindi zidashoboka zo kuvanga abagore baba aribo babakwa baba badutesheje n'icyubahiro nk'abababanjirije kubaka ingo bo ibyo abasore basaba ngo babakwe nanone mu muco nyarwanda baba batandukiriye kuko kuva kera hose iyo twumva n'amateka ni nyine yabaga ari umugeni umusore yagombaga kujya gukwa
cyangwa yagombaga kujya gusaba akanakwa biciye mu muco nyarwanda ubwo ngubwo kwaba ari ukwica umuco nanone ibyo ngibyo nago umusore bamukwa dukwa abakobwa nago dukwa abasore ahubwo ishema ry'umugabo riri kuko yaharanye mbese kuba inkingi y'urugo ntago yaba inkingi y'urugo kandi umugore ariwe wamukoye ese niba abasore bakomeje kuvuga ko amafaranga akomeje kubura ndetse ari nako bashinja abasaza bakuze kubatwara abakobwa bari mu rungano rwabo aba basore bazarongora byagenze gute Ngendije Jeremy Iradukunda in BTN TV mu mujyi wa Kigali